to abandon guta cyangwa se kureka burundu. To abolish kurangiza ikintu ukoresheje itegeko ukagihagarika burundu. To accelerate kwihutisha cyangwa se kongera umuvuduko. To accomplish gusohoza. To accumulate kwegeranya cyangwa se gukusanya. To accuse gushinja. To acknowledge kwibuka ikintu runaka. To activate gukoresha cyangwa se gutuma ikintu gitangira gukora. Urugero, to activate a computer ni ugutuma mudasobwa itangira gukora. To adjust guhindura ikintu ukigira cyiza. To admit kwemera icyaha. To admit ni nka to confess, byose bisobanura kwemera icyaha, kwicuza icyaha. To adopt ni ugufata umwana utari uwawe ukajya kumurera, byo bita to adopt. To adore gukunda cyane. To advertise kwamamaza. To advise gutanga inama cyangwa se kugira inama. To afford kubasha kwishyura ikintu runaka. Little example, I can afford it, nabasha kucyishyura. Toilette guhindura. To amaze gutangaza cyane. To amuse gushimisha. To announce gutangaza itangazo, wenda gutangaza ikintu runaka. To annoy kubabaza umutima w'undi muntu cyangwa se kumurakaza. To apologize gusaba imbabazi. To appeal kwitaba urukiko. To apply gusaba cyangwa se gushyira mu bikorwa. Applying for job ni ugusaba akazi. To apply new techniques ni ugushyira mu bikorwa tekinike nshya. To appoint gushyiraho mu mwanya runaka, gushyira umuntu mu mwanya w'ubuyobozi, ibyo bita to appoint. To approach kwegera. Approach me nyegera. To arrest gufunga umuntu bikozwe n'inzego zibifitiye ububasha. To arrive kugera ahantu. To assemble guhuriza hamwe. Assembly ihuriro. National Assembly ihuriro ry'igihugu. To assist gufasha. To associate guhuza ibintu bibiri. To astonish gutangaza cyane. It's like to be surprised, gutungurwa, gutangaza cyane.
gutungura umuntu, gutangaza umuntu. To attach gufatisha ikintu ku kindi cyangwa se kuzirikanya. To attempt kugerageza. Totalize guha uburenganzira, ibyo bita totalize. Authorization ni uburenganzira cyangwa se uruhushya. To avoid kwirinda. Little example, we need to avoid some mistakes. Dukeneye kwirinda amakosa amwe n'amwe. To award gutanga igihembo cyangwa se guha igihembo. To bake guteka mu ifuru, urugero nko guteka imigati, ibyo bita to bake. To ban guhagarika ikintu gukora. Little example, they banned my YouTube channel. Bahagaritse umuyoboro wanjye wa YouTube. To beg gusaba cyane. To behave kwitwara. How do you behave? Witwara ute? To belong kuba uwa. This belong to me. Iki ni icyanjye. You belong to me. Uri uwanjye. To bend kugonda. To blame gushinja cyangwa se kugaya. Don't blame me for that. Ntubingayire. To bleed kuva amaraso. To bless guha umugisha. To block gufunga inzira. To boil gushyushya. To blow gutira ikintu runaka. To breathe guhumeka. To bury gushyingura. To calculate kubara. To cancel guhagarika. The meeting was cancelled. Inama yahagaritswe. To care kwita ku. To celebrate kwizihiza. To chase kwirukanka inyuma y'ikintu runaka. I don't chase women. Siniruka inyuma y'abagore. To chill guhekenya. To clap gukoma amashyi. To collapse gusenyuka. To collect gukusanya. To complain kwiganyira. To complete kurangiza cyangwa se gusoza igikorwa runaka. To concern guhangayikisha. To confess kwatura ukicuza icyaha cyangwa se ukemera icyaha.
To confuse, to confuse, kuyobya cyangwa se gucanganyukisha. To congratulate, to congratulate, to congratulate, gushimira. To connect, to connect, guhuza. To conserve, to conserve, kubungabunga. To consist, to consist, kuba ikintu kigizwe na. Example, the tea is consists with sugar and water. Icyayi kigizwe n'isukari n'amazi. The tea is consists with sugar and water. The next one is to consume. To consume, gukoresha cyangwa se kurya. Little examples: consume a product, gukoresha igicuruzwa. To consume a money, to consume a money, kurya amafaranga. To contact, to contact, kuvugana na runaka. To collect, to collect, gukosora. Pay attention, mwitonde, hano dufite to collect ivuga gukusanya yandikwa gutya, tukagira na to collect ivuga gukosora. Right? Let's continue. To call, to call, gukorora. To clash, to clash, kugonga cyangwa se kumeneka. Kugonga ikintu runaka. Imodoka ya clashinze, imodoka yagonze. To claw, to claw, gukururuka n'inda. To cure, to cure, gukiza indwara cyangwa se kuvura indwara. To damage, to damage, kwangiriza. To dare, to dare, gutinyuka cyangwa se guhangara. To decorate, to decorate, gutaka n'imitako. To delay, to delay, gutinza cyangwa se gukereza. To deliver, to deliver, gutanga cyangwa se kugeza ikintu ahantu runaka. To demand, to demand, gusaba cyane, uhatiriza winginga. To depart, to depart, kugenda, uva ahantu hamwe ujya ahandi. To deserve, to deserve, gukwira. You deserve it, urabikwiriye. You deserve it, urabikwiriye. To destroy, to destroy, kurimbura cyangwa se kwangiriza. To detach, to detach, gutandukanya ibintu byari bifatanye. To determine, to determine, kugaragazwa. Example, your results will determine how you studied. Your results will determine how you studied. Umusaruro wawe uzagaragaza uko wize. To dig, to dig, gucukura. To dig a hole, gucukura icyobo. To dig a hole, gucukura icyobo. To disappear, to disappear, kubura. I disappeared that day. I disappeared that day. Nabuze uwo munsi. To disappoint, to disappoint, gutenguha. To discourage, to discourage, guca intege. To solve, to solve, gukemura ikibazo. To drag, to drag, gukurura, gukurura hasi. To dream, to dream,
kurota. To drown, kurohama. To dry, kuma cyangwa se kumisha. Drying machine, imashini yumutsa imyenda.